kuri uyu munsi twagize amahirwe yo guhura na nyakubahwa Honorable Tito Rutaremara. Uyu nguyu ni umwe mu bantu bakomeye cyane muri iki gihugu, yabaye umunyamabanga mukuru wa FPL, yabaye mu byukuri yabaye umudepite, yabaye umuvunyi mukuru, ndetse uyu munsi ari gukora mu nteko ishinga amategeko nka senateri. Reka dusangire tumuhereze ikaze mu kiganiro. Miriwe niriwe neza mura mahoro tumeze neza namwe neza tumeze neza. Hanyuma wenda hari uburyo mbavuze, hari ibindi wenda abantu bakeneye kumenya, yenda bazi ariko wenda ashobora kuba ari umuntu wenda hari byinshi atazi ku buzima bwa nyakubahwa Honorable, wenda mwatangira mwibwira abakurikiye ikiganiro muri aka kanya. Kuri wambuze se ko ndi Tito Rutaremara mukwavugaga, nigeze kuba secrétaire général wa FPL tukiri ku rugamba, hanyuma mba umudepite. Icyo kandi nuko nagiye no muri komisiyo yakoze itegeko nshinga, icyo wenda nicyo kitari cyavuzwe ibindi wabivuze. Hanyuma nyakubahwa Honorable, ikibazo umuntu yakwibaza ni ikibazo cy'amatsiko. Nk'uko mu bindi bice by'ubuzima umuntu aba afite umuntu arebera, wenda nimba ari mu mupira ugasanga umuntu mu by'ukuri akunda ko runaka akina, nimba ari mu muziki ugasanga nawe afite umuntu arebera bati uburyo aririmba nanjye ndabikunda. Se muri politiki mu by'ukuri biba yuko umuyobozi ashobora gukunda ubundi buryo bw'imiyoborere bwa mugenzi we, yaba mu gihugu arimo cyangwa hanze? Ese nimba ibyo ngibyo byaba bihari, ninde nka mufata mu by'ukuri mukaba mukunda uburyo ahera mukamubwira ati yewe nanjye mba numva kuyobora inyobora nkurikije nk'uko runaka ayobora? Nkurikiye nko mu gihugu cyacu perezida afite uko ayobora, kandi arabizi mu bitwara n'abanye igihe kirekire ndanamuzi, ayobora neza cyane. Ariko nta munyarwanda utabizi, yewe n'abanyamahanga barabizi, utabizi keretse ubyirengagiza. Nawe n'ubyirengagiza bazi ko ari byo gusa kashaka guhimba. Ni mu gihugu cyacu handi kera ahantu handi wareba igihe nakundaga abantu nk'aba Amiral Cabral wapfuye watangije ntuze yo gukorera ntuza Cape Verde na Guinea Bissau, ibitekerezo bye narabikundaga cyane ku murongo. Bo n'ibya Bankuruma narabikundaga, ariko bya Cabral byari ku murongo cyane. Iyo avuga nk'ikintu kinini yavuze ngo unity in the struggle, icyo ni ikintu kizima kandi twagiye dukurikiza natwe. Unity in the struggle, kuye struggle nga mugenda mwubaka unity, nubwo twari tubikeneye mu Rwanda. Yaba nicyo cyatumye ibitekerezo bye bingurura cyane, kuko hari ibyanditseho kandi nabyagiye akora bamwica ataranabigeraho. Leta ya Portugal iramwica. Hanyuma nyakubahwa Honorable, munyemere none tugaruka inyuma gato cyane mu bijyanye n'ubuzima bwanyu ibyo byose, tuve noneho mu bijyanye n'umurongo wo kuyobora. Ubu murakuze, ariko hari mwabanje gucana namwe mu kigero cy'abajene, hari ibyo mwakundaga icyo gihe, hari n'ibyo muri gukunda ubu. Ngo tugaruke noneho mu gice kijyanye no kwidagadura. Ubundi Honorable, mu myaka yo hambere yidagaduraga gute? Se yakundaga ubuhe bwoko bw'imyidagaduro? Ese kari agapira? Ese yari umuziki? Yari filime? Kwari ukujya koga? Mu by'ukuri kugira ngo yidagadure aruhuke yakoraga iki? Sinzi ko kwari kwidagadura ngo nduhuke, kwari no kwidagadura nyine. Wenda niyo waba utananiwe wajyagayo. Ni mu mashuri hose nagiye nkina basketball, ndetse nkajya nkina kuri nivo ya za universite na secondaire, nabaga ndimo. Hanyuma na volleyball, umukino wa football kinagabaho bisanzwe, ndakunda kureba na nubwo nkunda kureba. Iyo ni imyidagaduro yo ibyo, ariko indi myidagaduro nko kujya muri danse, kujya kureba filimu, ibyo nabikundaga. Hari nk'akaririmbo wibuka waba warakunze icyo gihe, wenda bigeze no kubyinaho? Ni byinshi utangiye kera. Igihe cyacu hari igihe cyacu cya mbere cyari muri za 67 n'8 byari icyo gihe. Beatles bantu
bari mbage byaro kwandiro bitozi baturukaga muri muri batari muri Liverpool bari bafite musique kize kandi ari ku kigiye cyari gihanze ni kuza ni danse ya rock and roll hanyuma ubwo hanyuma haza hari musique y'inzayiro yaje ariko hanyuma haza muri musique zo hanze haza za boom mare nuza za reggae ibyo byose tugiye tubigena n'ibindi hanyuma na za rumba ngira ngo narangije kujya muri muri ibyo muri 80 na na kabiri na gatatu ubundi bose nabijyaga. Yes, hanyuma noneho uko umuziki warumeze icyo gihe murabyibuka ndetse ndumva muranabyibuka nk'abantu babaye muvuga kandi yashize imyaka ariko wenda n'umuziki y'ubu ngubu murayikurikirana. Reka tube tuvuze ku muziki wenda buryo bundi mwidagadura nk'ubu ngubu turaza kubugarukaho. Ese ubu ngubu mwaba mujya mumenya ibijyanye n'indirimbo z'abahanzi ubu ngubu mu Rwanda ndetse no hanze yarwo? Ntabwo nyibikurikira cyane kuko hari igihe ugera urumva icya mbere nigiyemo ubona ko babyina ubu ngubu atari ibyo bya kera. Njyewe hari n'ubwo mvuga nibanza bo ari ukwirya gusa nta kubyina birimo nk'uko babyinaga rero twist reggae n'ibindi nk'ibyo valse ziko zagendaga zigenda ziba zifite step n'ibindi. Aha rero umuntu umwe yijya imbere asa n'uwirya ni imbere y'undi mwana ariko rero ariko ngira ngo ubwo ni ukuba nagize periyode ntongeye kubireba periyode twaga turi muri icyo gihe cyo ku rugamba n'igihe twateguraga urugamba ntabwo twabonaga umwanya wo kubijyaho igihe ukamara imyaka 10-20 utabibona usanga byarakurenze. Ntane n'ibyo ibyo rero bituma noneho kuko ubu nakuze sigara wiyumvira wenda ati reka numve izi ndirimbo zacu za Kinyarwanda zibaririmba ariko nazo kumva za zindi za mbere bahimbye igihe cyawe buriya za ba Cecile n'abandi ubwo ni igihe cyawe n'imbere muri za 70 ukazuba noneho kuko watwawe n'ibyo ugatuma ubu ngubu abahimba muri ubwo buryo ugasanga ari bumva hari umwana w'umukobwa amuritse kumva umwana niba ari Karasira sindi Karalisi Karasira numva indirimbo urumva afite ikinyarwanda cyiza cyane n'ijwi rikajya muri izo za kera rero urumva niho ariko ubwo ngubwo ni nostalgi y'iza kera igihe twari turiho wenda wenda abandi nibyo njye nifuza ko n'abanyarwanda bahimba tipu yabo yo kuririmba ikaba yabo rapu ni nziza zungura zigira ariko nanone kugira ikinyarwanda ngira ngo nikizamo neza nk'uko ururimi rw'icyongereza ruzamo neza rw'abanyamerika bapfuka avuga fani mu kinyarwanda ntikigira amagambo fani ntayabaho usanga iteka gisukuye cyose ntabwo rero rwo ndavoma ndahinga ndagira ntikumva ntikumva bitajyamo neza. Mwumva se abajyanye na baraperi bo mu Rwanda baririmba iyo njyana ya rap mwumva baririmba rap imeze gute ku buryo mu by'ukuri umuntu ayumva kumva iryoheye amatwi ya baba bakuze baba abajene baba bavuga ku buryo bose bumva iryoheye mu by'ukuri mwumva byaba bimeze nka gute? Ni igitekerezo cyiza baba babonye kubera ko ni amahirwe tuba tugeze mu by'ukuri yo kubasangiza igitekerezo nk'icyo mwumva byakagenze bite? Buriya hariho nk'ibitekerezo kera urubyiruko rwagendaga rugira ndetse ugasanga birayivuga wenda bigatera nzamba kanyina nzamba nuhura na nzamba cyane ibintu nk'ibyo ngibyo bagendaga bavuga hakabamo na za poemu zenda kugira nk'ibyo ushobora kuzishyira muri rap rero zikaza zigira kandi zikaza arizo zigira zityo zitikura nk'uko rap igenda itikura mbumva bigize ariko niwe gusubiramo ijambo kubita igipfunsi ubwo ari igipfunsi
hanyuma se nyakubaho honorable haba hari umwe mu bahanzi bari iminyana ya rap yaba mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda mwaba mwaregeze kumenya cyangwa se wende uyu munsi mushobora kuba muzi ndumva ndabazi njya mbabona rimwe na rimwe biriho n'ubwo no kumenya ko nasanga mu kinyarwanda hari aho hari abagerageza ukumva bagenda basibona amagambo agenda afite iminyana urabumva ariko nabwo iyo njyana ukumva yigeranyije ne n'injyana y'abantu z'abanyamerika kuko ni kriteria cyangwa abajamayika bavuga cyacyongeza kicika kigira gite usanga bijyana nk'iyo ntuzi nabwo ikinyarwanda kivuga ibyo rumva ko bijyana na ntuza na rap rero bo ariko hari abagiye kugerageza kudusana izo njyana kuri ntuza ugasanga bikoze ariko bahimbye yacu ikagira nk'uko mpoza buriya bazahirwa bahimbye izabo muziki iraza ifata Afurika ndetse twe dufite guhimba bahimbye ntuza uyu injyana yacu gakondo ni yacu gakondo ubwo ni uku bya kera y'ubu ya moderne bagiye sinababwira ngo bagume munini za kera tugeze mu gihe gishya ni za kera zikwiye kuririmba kugira ngo abantu bazimenye ariko bigeze mu bishya bigomba bahimbe ariko bahimbe yabo iriya mu kinyarwanda ni nka varse ubona n'intorya zihamiriza n'ibindi ukora na ya mapoemu yabo ziriya zanduza nk'amazina y'inka n'ibindi ni nka varsetiiti ubu babihimbye batyo bikagenda bityo ku ntuza muri iyo njyana babihimba bikabaye isufiko babikora neza abantu bakaza nabo kubyiga bikajya n'ahandi nabo bakabifata hanyuma se nyakubaho honorable turi kugenda tugana no ku musozo hari general idea cyangwa se ibitekerezo runaka mwaba mufite ku bijyanye n'imyidagaduro yo mu Rwanda muri rusange wenda mukamya ngo ibi yabigezweho n'ibi ibi yabitegezweho n'ibi amakuru aba ari kuvugwa n'aya hari ubwo mujya mugira uwo mwanya mukaba mwakumva ibyo bintu urumva iyo mu Rwanda iyo ikipe z'u Rwanda zikina ubwazo bafana APR ubu ni ikipe yacu twatangije tukirimo ku rugamba ariko iyo dukina n'ahandi iyi nyarwanda yose ikina n'ahandi ndayifana hanze ngira amakipe kera muri za 60-70 nafanaga Liverpool hanyuma aza kwereka igihe yavagamo hari igihe yavuyemo kubera kurwana hapfa abantu abahurigani babo batera ingorane hapfa abantu bageze ku 134 i Buruseli bayihagarika imyaka ine icyo gihe nayo uretse ariko fana Manchester United guhera icyo gihe n'ubungubu yo mu Bwongereza indi fana rero ni Barcelona Barcelona nayitangiye nyuma ariko nkunda wa mukino wawo gukina buriya ntabwo bakina imikino imwe hanyuma turi kugenda tugana ku musozo wenda mbere y'uko tugana ku musozo n'ikiganiro turi kugenda na nyakubahwa honorable tugane ku musozo ni ubuhe butumwa wumva mwagenera mu by'ukuri abakurikiye radio na televiziyo muri aka kanya haba mu bijyanye n'imiyoborere haba ndetse no mu bijyanye n'ubuzima busanzwe muri iyi minsi ubutumwa natanga ku miyoborere rwose umuntu agomba gukora ibyo avuga ntuvuge ibi kandi ngo ukore ibindi ntabwo uri umuyobozi kandi abanyarwanda baba bakureba uburyo bibeshya ko batakureba ikintu kinini gukora ibyo tuvuze kaba ari byo dukora hanyuma no gutanga urugero rwiza kumenya yuko niba uri umuyobozi ugomba gutanga urugero rwiza niba utangira urugero rubi ntabwo bayobora sute kandi ugomba kuba utanga urugero rwiza ikindi niba ari wowe uyobora abandi ukabereka aho bagana ni ukwiye kuza utabizi
nasi la bayoborote mutazinzira bari bugemo ukumva ari kuzubyi ibyo giye kugira ukabizi neza ukabayobora utanabayobora noneho ukanza kugira inama mbere ukabagisha inama uti twabigira dute noneho ukazabayoramo ariko babishyikiriye ariko n'ubuzi wabwira uti ukaza nta kintu ufite na gito hanyuma tugane ku musozo hari ibitaramo biri kugenda biba mu ino minsi muri iki gihugu hari n'ibyagiye biba wenda bimwe mwagiye mubyumva mu bitangazamakuru ku maradiyo n'amateleviziyo nka guma guma ubu ngubu dufite igitaramo gikomeye cyane cyitwa Iwacu Muzika Festival bivuga ngo ni igitaramo kirimo abanzi b'abanyarwanda kirimo abantu batandukanye kuri iyi nshuro twiteze yuko tuzakira tuzagira umuhanzi w'umunyamahanga uzaturuka mu gihugu cya Tanzania umuntu yakwibaza se mujya munyarukira mu bitaramo mukajya kuryerwa n'umuziki w'abanyarwanda n'abanyamahanga ese kuri nshuro iki gitaramo wenda nimumenya igihe kizabera se muzanyarukirayo cyangwa ntabwo mukeneye umwanya w'ibitaramo ibitaramo njye yewe ngira ngo nuko aho ngo batajya banambwira bambwiye naza nkareba ntacyatuma ntaza ngo ndebe uranabibona ukareba nuko abantu bishimye nawe ukabibona ariko hari nk'abantu bajya bagira izi ndirimbo za gakondo nizo barambwira sinzi ikigero aho njya kumva nkumva baranteye kunyura ati ikigero niki tuzaba tuyifite bakanyuza mesaje kuri nuza kuri whatsapp yanjye nkabibona abandi rero sinjyabimenya simenya n'igihe bibera ketse iyo babigize mbere igihe bajyaga babyerekana kuri televiziyo bapiganwa barushanwa n'abirebaga igihe barushanwaga bababwiye ati bakanyandikira bati kizabera ahangaha wenda contribution ni iyi nkayikontribuye naza nkareba nkareba nuko nkayikagira naba mfite umwanya keretse igihe mba ntafite umwanya ariko icyo gihe nasubiza nti nta mwanya mfite yesi hanyuma reka tubashimire cyane nyakubahwa honorable murakoze cyane yesi reka rero tumushimire cyane nyakubahwa honorable Tito Rutarima ari kwemera kuvugana n'ikiganiro tubashimire namwe mwese twabanye muri iki kiganiro naho ubutaha nk'uko bisanzwe musigara amahoro.